ngo amusinzira ku ibero azareka ikitwa mukasi uyu munsi wa none imana kuri demokrasi iyo bakogosha uba nk'abasanzwe dayimoni ari kuvuga ngo wowe wari wakera ku munsi ntabwo tukuzi kandi igitangaza muri minsi hari abantu barangije abakozi b'imana imbaraga zabo bafite zirashira avuye mu cyumba aje yambaye isume wajyangaje muri dushe ngo umusengere kwibaza iyi muntu iyi isume yambaye ahantu turi muri dushe naho arashaka bwe cyo kugira imbaraga zawe zishire byatubayeho harabaye dutekera twasenze bagakaranga neza kuko bize hoteli ariko kugira ngo bamenye imbaraga zacu hose badise Yesuwe di wigeze utererana kandi di wigeze utererana kandi ni wigeze mana ni wigeze utererana aho twagendaniye aho twagendaniye Yesuwe di wigeze utererana ay ni wigeze Kiza kira dutegereje mijuru Kizi cyarwa mona batowe na Yesu Tima no cyubahiro Aya takuba manungu nifo Akawumba ni nasare Bireri sana midere Nafurahi yo baraka zote Zawuri mwengu na roho Karama hizo narisipewa Katika roho na Yesu Hakuna oka na shaka umbo Hayataka
kuba manu goni fu akarumo ni dasare bireri sana birere amen amen yewe nitwa pastor Eric ngora masaka imana ishimwe cyane ubuyobozi bw'itorero tubashimiye ko mwadutumiye imana ibahuge ndumugabo ndubatse afite umudamu ufite n'umwana umwe muhungu imana ibage neza yanyeretse neza Ineza yanyeretse ihamba yanyeretse yanyeretse neza Ineza wanyeretse kale kala ihamba wanyeretse yanyeretse neza Ineza Ineza wanyeretse neza wanyeretse wanyeretse neza yabatebeje nago icati bayizamura muri ihangana tuyizamure koko nakundi byabaye gitaramo ariko uyu mwana nkamukuye niko sha mwitwa uyu mwana afite nana afite ukuno meze neza baramubaritse niwe wambere ni uyu mwana se arabaritswe uko biragaragara ko ari umwana witwa ndesha irinde twovyumvishije aho dimana cyubahiro no abacamasa 16 16 22 umurongo wonyine umwe 16 22 gusa abacamasa haravuze ngo ariko nugo bari bamwogushe umusase wo kumutwe we wongera kumera amen mwahageze se ndashise mwahumvishije ariko nugo bari bamwogushe umusase wo kumutwe we wongera kumera amen Tio gana kujamo gitwa imbaraga zisezerana. No no bankukubitaho gato. Nsimbuka kuko nange nabaye nk'umuntu nasibutsemo. Naye nabanje kureka kitazora. Ushemo na kakani ka base papa. Tuma. Manoa
ashaka umugore mana watuka muryango witwa abadani yabaga hano bita isora ashaka umugore ariko umugore abingumba amase kuba ingumba ngiye kimwe umugore ari mu murima ndi guhinga marayika witeka aramusanga aramubwira ngo ugiye kubyara umwana muhungu uwo mwana muhungu zamwita Samusoni ijambo rya kabiri isezerano ngo hahe ntiyazagira icyuma cyo gusha umusatsi we kizamugeraho ijambo rya kabiri ntiyazagira ibisindisha yemereye kunywa duhimana n'icyubahiro kuko uwo muntu niwe ugiye gucungura Israheli mbagera mu rugo abibwira umugabo we ngabibwira umugabo bavuga ati niba ari Imana ivuze nange sange marika ngo bakira bakiganira hasa bavuga ngo ibyo nabwiye umudamu wawe ni ukuri nzabisohoza Jean Marie avuga ngo imbisi iraza aratwita amaze gutwita abyara umwana muhungu amwita Samusoni Samusoni Bibiliya avuga ngo akura ari umunyembaraga ariko ibanga z'imbaraga ze zari mu musatsi we ntabwo bari bazi ku isi imbaraga ze Samusoni ziri mu musatsi we ngo arakura ngo ariko akura Imana yamuhamagaye kugira ngo ari we zarimbura Abafilisitiya ngo iminsi iragenda atangira kuba umusore ngo atangira kwica Abafilisitiya umugenda Bibiliya avuga ngo Abafilisitiya baza kumenya ko bagendera umuntu w'umunyembaraga ngo witwa Samusoni ndege nasangagura Bibiliya ngo Samusoni ageze mu Filisitiya abe ngo umukobwa wa Filisitiya abantu bita ngo itimuna baramushingira ariko isera avuga ati kuse ukuje ushatse mu banyamahanga iwacu Israheli hawe umukobwa arambwira ngo ndabona kunze aramukunda baramushingira nkuko bashingira abane aramusana igihe kiragera Samusoni ngo ari mu Filisitiya ariyongera aho n'umudamu ngo wa Maraya ahantu bita Igasa nawe ngarara mu rugo rwe ndagiye nasimbuka igihe kiragera ngo ari ahantu bita mu gikombe kitwa Soroka ahura n'umukobwa wa witwa Delila ndemana cyubahiro barahura biravuga ngo aramubenguka agira iki aramubenguka Samusoni yari umunyembaraga kandi imbaraga ze zari mu musatsi Imana ihamagaye umuntu harahari Imana ibika imbaraga umugabo witwa Mose Imana imuhamagara imbaraga ishyize mu kuboko kwe yaramwe kuboko dayimuni salahumwaga Imana amaze gupfa ihamagara Yosuwa Yosuwa aje imbaraga zari mu Yosuwa zari mu maguru ye ya kanagira mu Yorodani Yorodani gace kamakabiri uwo yitwa Yosuwa Bibiliya ngo Samusoni ngo abenguke umukobwa Bibiliya ngo aramukunda amaze kumukunda ngo abatware b'Abafilisitiya baza kumenya ko ari umukobwa wawe wakundanye na Samusoni baramwegera aramubwira ngo se Samusoni twamubona gute none gerageza buryo ki tubona Samusoni Bibiliya bamuha ode bamuha gahunda byo kugira ngo Samusoni bazamenye imbaraga ze Imana icyubahiro Imana yakubwiye isezerano ikigaragaza ko ari isezerano Imana izana umuntu kugerageza iyo adahari ntabwo ari isezerano gasubiremo Imana iguhaye isezerano Imana izana umuntu ugerageza iryo sezerano iyo adahari ntabwo ari isezerano haza Delila aramugerageza ngamaze kumugerageza akamubaza ngo mbese Samusoni ko dukunanye imisi none wambwira imbaraga zawe aho zibarizwa Samusoni atangira kumuca uruhinga aramubwira ngo imbaraga zanjye umboshe amaguru imbaraga zanjye zacogora bira ngo mugoroba Delila agafata imigwegwe akazareka Samusoni akamubwira ngo wafa Samusoni bira avuga ngo Samusoni akabyuka ya migwegwe bamuhambiriye akayica bibira ngo Delila akomeza kubona ko yuko Samusoni ibanga amubwira atarukure ari kumubeshya Imana icyubahiro Zamuna amaboko duhe Imana icyubahiro Haleluya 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 Ni wowe wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza oh turagerageza ariko wowe mwami wanje gukundura bi Yesu urabizi ni wowe
wenyine gusa uzi gukunda abandi turagerageza oh turagerageza ariko wowe mwami wa gukunda urabi urabisi yesu urabisi kobera imana amashyi samusoni atangira ku ibanga ry'Imana akomeza kurihisha ndage nasimbuka ngo igihe kigeze kuko ngo Delila amurembeje cyane mu buzima bwawe hari abantu baje mu buzima bwawe barakurembya bashakisha buryo ki babona imbaraga za gukoresha bashaka ndiye usengera ni kanyarira mbese usenga gute bashakisha buryo ki bakubonamo kugira ngo barangize imbaraga zawe kandi gitangaza muri minsi hari abantu barangije bakoze imana imbaraga zawe bafite zirashira ariko imunsi wa none nguze ije mvuga ngo imana nyiri ngaho ni isezerano yavuze nagagiye bagirwa Samson ngwaburambeje biravuga ngo Samson amubwira ibiri mu mutima wenda aramubwira ngo kuva navuka ndacuma cyogosha umusasi wawe cyangeze ku mutwe biravuga ngo kuko ubyo wambwiye byose warambeshye ariko uyu munsi wa none umbwije ukuri kuri mu mutima wawe kuko imbaraga zawe menyeho ziri ni mu musatsi uwo mugoroba ngaramutereta ashakisha ubwo ikintu mubona ngo amusinzira ku ibero azareka ikitwa mukase uyu munsi wa none Imana ikurinde mukase Asala mukasi aramwagosha amwagosha yitonze kuko yamenye imbaraga ze aho ziri iyo batumenye imbaraga zacu kuturwanya biroroha pastor we pastor we biroroha data uzuka yumana n'umuntu ubara n'umuntu kagira ngo nishuti naho afite gahone kukogoshasha hari ya gusengera umuntu ukabona aje avuye mu cyumba aje yambaye isume wajyangaje muri dushe ngo umusengere kibaza yimuntu yisuma yambaye ahantu turi muri dushe naho ashaka bwe cyo kugira imbaraga zawe zishire byatubayeho harabaye gutekera twasenze bagakaranga neza guko bise hoteleri ariko kugira ngo bamenye imbaraga zacu hose badiswa uyu munsi wa none Imana ikuri n'abantu bagosha imisatsi Imana ikuri n'abantu bagosha iki Hana nima abantu bogosha imisatsi. Bana bogosha bararangiza. Ariko uyu munsi wa none umusatsi bogosha iraumeza. Twagendaniye. Yesu we ni wigeze utererana. Kandi ni wigeze utererana. Kandi ni wigeze mana. Ni wigeze utererana. Aho twagendaniye. Samusoni wafa Samusoni ngabyuka nk'ibisanzwe ajya ngo ni ibisanzwe imbaraga zake hayi data hari ibyo byo kugira ngo ni ibisanzwe naho barakurangije data inzozi za barazirange usige rota ukarota ibikeri kandi imbere rotaga Imana ikakubwira amakuru y'isiyoni ariko uyu munsi rota ibikeri inzoka zinjira barawogosha umusatsi ngabyuka nk'ibisanzwe ngabyuka nk'ibisanzwe ngo yuva baramuziritse agira ngo ni ibisanzwe ngo ahita yitugatuga ngo ace yamigwegwe imbwegwe aramubwira ndayiravuka irava ngo Samusoni wari imbere ariko imunsi Samusoni si wowe none ntago tuba hanga kumagoro yawe imigwegwe nayiramubwira ngo byarangiye ibyawe
n'Imana cyubahiro ngo amaze kumenya ko imbaraga zamburangije nihuse bibiravuga ngo Samusoni bamukura mu gihugu cy'amasezerano amaso bayakuramo amaso Samusoni yerekwa iyerekwa ryashize mu muntu abamwusanzwe Samusoni bamujyana mu Filistiya ngo agerayo bamujyana muri gereza atangira gusingano z'abafilisitiya data we yari umukozi imana ukomeye yabwiraga imisozi gahunga ariko uwo munsi imbaraga zirashira ajya mu bafilisitiya bamwogosha iyo bakogosha uba nk'abasanzwe dayimoni yari kuvuga ngo wowe wari wakera ku munsi ntabwo tukuzi umunsi umwe ngo abantu bagiye gusengera umudayimoni umuntu baravuga ngo turaguteye muri rya zina Pawulo ajya avuga baravuga ngo Pawulo turamuzi na Yesu turamuzi mwega mwitwa abandi mwebwe mwitwa bande kari cyangaje cyanangasha Yesu Yesu nagareba ko wakoze iminsi ya kera ikora ireba nawe ireba uyu munsi papa ireba uyu munsi uko babwirije munsi niko utaha niko izakurebamo ntagira ngo aririmbye cyane ireba munsi gukora iyo byagushizemo usanga abandi umugabo mwese akazimiri ni mu bishop ni matoro uretse Zayoni ureka nandi amwe hamwe ariko meshi mu Rwanda ni we yatangishije yakoreye imana mu gihugu cya Uganda yarafite imbaraga z'ibitangaza igihe kimwe dayimoni yamushuka aragwa amaze kugwa angwa inzoga nyinshi yija mu busambanyi agera ku rwego yijira mu bagore benshi ariko muri Uganda ni mukozi imana ukomeye yigeze kubwira igitoki ngo wagitokiwe ndagutegetse bagutere umere ushe bakuzye paste wo yitwa Kazimi yarafuye jo bombe yego bana aramubwira ngo bagutere kandi were kandi bakuzye igitoki kirera barakirya muri Uganda umusomo wo yitwa Kazimi ariko bantu de izo mbaraga zirashira ajya kunywa inzoga amaze kunywa inzoga umusomo ndi kwisha mu gitwe ngo imana nuko byagenda gute isezerano yarahije umuntu wayo ntago rihera umuntu ugahaza umuntu urwaye afite inyonjo amucimere aravuga ngo wa mugabo uciyeho iyaba ni Kazimiri wa cyenda wa cyera iyi nyonjo ibishize ngo atibivuga inyonjo itibura imaze kuri gita asubira mu nzu y'Imana yarangije neza apfa neza haleluya Samusoni ni hose baravuga ngo muri gereza afugi ngo abafilisitiya bashima imana za ko yo kumwanze wawe bamurangije ngo bakiraho bajya muri stade Remera cyangwa aho stade yose iko yitwa ngo bajye bahamagara ibyo bw'amadagoni ngo abishimire bahamagara abana n'abato n'abasaza n'abakuru nibikorere bose barinjira nadira arinjira ngo bamaze kwinjira muri stade ngo bagiye gushima imana zawe ngo nuko imana yibuka isezerano jeme entrave ndarasarawe imana yibuka isezerano kuko Samusoni ari buzarangiza abafilisitiya biravuga ngo bakinaho ngaho mu gahugu baraho ngaho bajya ngo byarangiye bw'imana igaruka kuri Samusoni bimugarukaho uyu munsi imana ikugarukeho ndanezerewe kabisa ngo bakiraho bakishima imana zaho ngo imana yongera kumeza umusatsi we niko twasomye ijambo ry'imana ngimana yongera kumeza umusatsi we bana asifiwe ngo nuko imana yongera kumeza iki umusatsi ngimana ikimara kumeza vuga ngo ikimara kumeza bari na Yesu bari bagale bari na Yesu bari bagalewe ubu kari bwabo ni utagagala papa kubitaho n'utiye gusenga bari na Yesu bari bagale ubu kari bwabo ni utagagala bari na Yesu bari bagale bari wa Yesu bari wa ubu kari bwabo ni utagagala bari na Yesu bari bagare ubu kari bwabo ni butagagara abafite Yesu nabatuzi ubu tuzi bwabo ni busashira abafite Yesu nabatuzi kani mana we ubu tuzi bwabo ni busashira abafite Yesu nabatuzi kandi ubu tuzi ubutuzi bwabo ni busashira bari na Yesu bayibagale rurimi rw'igifurero mwihangane ariko mu kinyarwanda avuze ngo abafite Yesu nabatunzi komera imana amashya biravuga ngo
Samson umusacuramera ngo maze kumera babuhamagaza muri stade ngo arushinzwe kumurandata ngo agere muri stade bibiravuga ngo abwira uwo ushe kumurandata arambwira ngo ushire ku nyingi ebyiri ngo aze mushyira vuga ngo baze mushyira ndanezerwe kabisa mana we ngo baze mushyira ntago bari baze kumusasi bameze uyu munsi bana nabanze babajya ngo barabirangisha ariko ugiye gutungurana ngiye gusoza bari bazi ko byarangiye ariko ugiye gutungurana uyu mugoroba imana yohereje imbaga zo gutungurana ku buzima bwawe bari bazi ko bamwogoshe ngo kira uravuga ngo data imana ya Israheli nubwo nacitse intege ariko uhorera amaso yanjye bibira ngo aritugatuka vuga ngo aritugatuka uyu mugoroba hari imbaraga imana igare muri wawe aritugatuka ngo imbaraga zigaruka muri Samson ngo afata za nkingi yari yegamiye ngo arazishikuza zari zifashe stade yose stade ngo iranyeganyega baribwira ngo habaye iki na Samson baje ko byarangiye riwuhagurutse none uyu munsi imana iguhagurutse Samson araguruka imbaraga ziraguruka muri we bari bazi ko byarangiye ariko umusasi wari wameze uyu munsi hano umusasi wawe aho bawogoshe ntabwo tuhaze ariko imana yongere bumeze ye gusenga imana imana yongere imeze umusatsi wawe imana yongere imeze umusatsi wawe wa mukobwa urahanga hawe imana yongere imeze umusatsi wawe wa musoriwe imana yongere imeze umusatsi wawe Imana wa mudamura Imana yongere imeze ubusatsi wawe wa mubyeyi we Imana yongere imeze ubusatsi wawe bari baragogoshe ariko je fate parome Imana igiye kongera kumeza igiye gusenga Imana Samson afata za nkingi ebyiri arazizunguza zirashinguka bibira ngo stade yose stade yose stade yose ngo nukwihinda umushitsi stade itangira kwikubita hasi ababwirirana ariko imana ni igihume mwaka byaramwe imana ariko imana murayizi terezo imana itageze uko bagumana uhinja uri muri stade molome ni papa yawe nyazwi we imana itareje umudamu utwite uri muri stade moloma mama yagereje umugabo uri muri oya yaravuze ngo riduka ubakubi namikiri yitwa Jehova Adonai inyanja itukura ibibonye irahunga Yonatani vivoni kentumu kongo Manu gendera kumbawa wayumu ya ga yo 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 Mani baraka sawe sira kome Dani yena kambirira mumutima we Kutazi anduri shichinu chari chochose Chingami Bituma Bitumi mana ya mishuru Bimisera Ibijiku Kungami Nebuchadnezzar Arrosti sosi Siyomere Siyomere Vajokeje Vajokeje Yara twimanye Uwe oye Yesu Ishuri bihumbi If you have a second, you